Uyu munsi twabazaniye indi nkuru nshya noneho ikubiye. Dufite umupeti hano rwose uvuga nk'aho utaracu bijo bije bije. Dukomere. Ariko ubu urimo urabeshya abakunzi badukurikiye. Ese ubu ngubu koko nababeshya nitwaje iki? Kubona nsigaye narashaje. This man! Ibiyabuze ni papa rwanda. Ubona ko nzi ko bijo bija aba Kimisagara. Kimisagara. None se uragira ngo ibiyabuze aba Kimisagara? Rero yarambyaye nyine kwibera inaha. Wowe kugira ngo akantu wakorera abakunzi gashekeje ka bijo bija by'u Rwanda. Cyane gatenga. Ureba muri kamera. Umva rero sha, uyu munsi tumeze neza cyane. Ubundi muri karitsiye y'iwacu habamwo amateke, ibijumba, imyumbati. Ubu rero turagiraga ngo muguranire amire igare nanjye nk'iyo myumbati aje kuyoza. Jesu! None se ni izo ngamba mufite? Izo ngizo. Mbese akandi kantu wakorera abakunzi gashekeje gakoma aka bijo bija agira irwara. Umwe ajya yitarutse amaguru ukabona aguye hasi ukuntu. Wabidukorera? Kakundi gutya se. Ehe, uko. Kwikaraga gutya. Ni uku Aba nguku. rwose bikorera hano aho bakureba neza. Aha. Umwe ajya yitarutse utwo. Ehe. No, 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 no. None se umva ukomereje byagera uko iyo mpano ndumva yo kubera bitewe n'iki. Atuvugira nka sabe ko tutumva icyo ari cyo. Ndabibonaga cyane muragira. Turagira ngo tuze kugira tujye amateke agagumbati zaraye. Wetin be this? Anabijira bije cyane. Niwe wemera cyane. Cyane. Hello guys. Kakara agasafu k'agakuru kajiga yipfaye ubundi ntazige. Nta kintu atazabageza. Wowe n'icyago n'abakunzi bakurikiye Kajuga Empire. Bagomba kuja badukurikira nyine bakatwumva kuko dusigaye turengera. Batibagiye gukanda sub, share, comment. Bazajya babwira ko nabijamije kugira ngo azamuke. Bisaba amafaranga. Biba bisaba n'urukundo. Urukundo cyane nyine abantu bakagukunda ibintu bigatuma uzamuka ukajeraga ku yindi ntera. Ukajya urakurikirana. Cyane. Urumva uzagera ku rwego rwa bijo bija. Cyane nzahagera rwose. Imana izabimfasha. So urumva rero uyu mwana ko afite intego nziza. Mwamwe mudukurikiye mugire musharinge iyi video igere ku bantu bose. Ibyo bijo asharinge iba comment zose turazitwitsa. Uburyo nyuma y'uyu mwaka.